imyaka igeze kure ariko aragakiri kakure kakure cyo mekera kibongara ku rwandwe buryo ikibonge rwose igihuma muri iki kibuga bashyiremo sare kibonge na bashyiremo nyirinyine Mbappe wawe nyirinyine nawe rwose urebye amakipe uriya mwana ngo ni Mbappe ogera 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 gake bakiri batatu akubita parade atumiza onebene wabarirambura biranga kuhagera agapira karagenda buhoro kuri Promene Pato Rayon Sports kimwe what a game what a goal what a prayer Ogera goal iyi shampiyona abakinnyi nibo bazakora itandukaniro ndavuga abakinnyi b'abanyamahanga ku ruhande rw'ikipe ya Rayon Sports ari nayo mpamvu bizagora abakinnyi nka ba Paul were kuzagaruka muri iki kibuga witwa Joachim Ogera ukomoka mu gihugu cya Uganda tsinda igitego cya kabiri muri shampiyona y'u Rwanda ku ruhande rw'ikipe ya Rayon Sports igitego gihaye icyizere Rayon Sports kwita igaruka ku mwanya wayo wa kabiri by'agateganyo byari byagoranye byakomeye ariko Ogera Joachim ko ritandukana tsinda igitego cyiza cyane iki kipe ya Rayon Sports Rayon Sports kimwe etensere ubusa ubona ko imibare kuri uruhande rw'amafu yabwo witwa mani yahuritse kabisa erega Ogera uburyo ya baro ya iboxe ya yawe iboxe rwose ahubwo uwitwa Ogera kuri uno mukino yigaragaje ona nawe twamubuze ona ntabwo ari kugaragara uretse kumubona muri perifasiyo mu kibuga gusa ariko tumuhera ku mansiyo cya gitego wenda yabushije iyi ni iminota yo gushaka igitego cy'insinzi ishimangiye ariko igitego gishimangira insinzi niba kumva ko tutamubonye muri uno mukino niba kumva ko atigeze yigaragaza wiriye somadire onana afata icyemezo atera umukwagi wa kure ubuza marisari yamenya umupira unyuze umupira uca hagati y'abantu atera umukwagi arakurura kuri Promene Pato andire wiriye somadire igitego cya kabiri Rayon Sports bibiri ekipe etensere ubusa umupira uvuye kuri kufure uvuye kwa ruvumbu umupira bakuraho wiri onana yahindukira leta kubita raketi ubuza marisari yamenya ananyuze Rayon Sports bibiri etensere ubusa what a game what a hype Rayon Sports hejuru cyane Reyandre wiriye somba onana yongera gushimangira ko Rayon Sports ishaka igikombe uyu mwaka yongera gushimangira ko ari umukinnyi ukomeye yongera gushimangira ko ari umwe mu bakinnyi bagomba guheka ikipe ya Rayon Sports Reyandre wiriye somba onana ku munota wa 49 igitego cya kabiri cy'ikipe ya Rayon Sports Rayon Sports ibitego bibiri etensere ubusa ubona ko Rayon Sports yongeye kwerekana ko noneho ari Rayon Sports uyu mwaka koko ishaka igikombe yaba iryo shyamba yaba komite iriho yaba umufana yaba umuntu uwo ari we wese witwa ko akura ikipe ya Rayon Sports nicyo gihe cyo kugira ngo bongere bigaragaze bongere batware igikombe cya shampiyona baheruka kugira ibihe byiza mu mwaka 2018 ibyo bihe barabikumbuye ibyo bihe kandi navuga ko ari bimwe mu bihe abakunzi ba Rayon Sports batazigera bibagirwa kuko bageze mu mikino y'amatsinda ya CAF Confederation ndetse banarenga ayo matsinda baza kuvamo ariko kugeza na n'ubu ngubu bashyizeho agasongero kugira ngo azagire indi kipe izakamanura bizagorana